Jewe yondebye mwishusho yange kuko ndacyari mutoya wenda nshobora kuba nabasha kureba kure cyane ariko yondebye mbona haracyari kibazo ikizere mu bwo kibonye kirahari kibazo cyo kirahari nyine turacyashaka kwiyubaka muri ya GDP y'umuturage kugeza muri 2050 nk'uko twabisomye mu cyerekezo 2050 bitugaragariza ko umuturage azaba ageze nibura ku madolari 12,000 anarenga rero nkibaza muri kwa kwigira kwacu mwabidusabye nk'uko mumaze kubitugezaho mu kanya akomeza kugira ikibazo nkibaza se ni iki twakora twebwe nk'urubyiruko kugira ngo hahantu ahazaza twifuza kugeraho kandi heza tuzaraga abazadukomokaho abuzukuru ndetse n'abazakomoka ku buzukuru bacu ariko ibyo uvuga n'ibyo baza ni bihoraho buri munsi n'ubu ntabwo urasobanukirwa neza icyo dukwiriye kuba dukora kugira ngo igihugu gitere imbere wiga iki aho wiga niga civil engineering umuntu wa civil engineering ntabwo aba yoroshye wari ukwiye kuba ubyumva ikindi abantu bose nibamara ku bya bindi byose twavuze buri muntu wese niyumva ari mu nzira yo kwiyubaka ari ibyo byo mashuri ari muco ari imikorere ari hanyuma bikajya hanze rero bikajya mu miryango muri buri muntu wese ahari kugira ngo akorere kubyaza umusaruro icyo afite yaba ubutaka yaba ubumenyi ibyo ari byo byose kubikoresha kubibyaza umusaruro yaba mu nganda yaba ku uwize akaba umuganga akavura abanyarwanda kugira ngo bo guheranwa n'indwara umuhinzi n'umworozi igihe cyabo bakakimara babyaza umusaruro icyo bafite ndetse bimwe bigacuruzwa hano mu Rwanda ibindi bikajya hanze amasoko yo hanze akeneye ibintu byinshi kuki tutabyaza umusaruro ibyo dufite kugira ngo bijye ku masoko yo hanze ibyo byose uriya mubare wavuze urubyiruko rubarwa rugera ndetse rurenga 70% ariko nakubwiye ngo urubyiruko kuba urubyiruko gusa ntibihagije rugomba kuba ari urubyiruko rufite icyo rwimariye cyangwa se runamarira n'abandi sibyo ubwo nuba nurangiza amasomo yawe civil engineer urumva uzajya ku isoko ry'umurimo hanze ukore wunguke n'abo wakoreye wunguke ibyo rero uko twabibara tubishyize hamwe umuvuduko wabyo niwo uduha gusubiza cya kibazo wabazaga sibyo mfite n'icyifuzo gira vuba injiniyazi baratebuka ubundi papa wacu hari icyifuzo nahoze nifuje kuva kera ndi umwana ndavuga ariko umubyeyi wacu his excellence binagera ku ijambo gera ku ngingo nifuje kuzabasura mu biro nkareba nibura ibintu muba murimo mukora rwose munyemereye urashaka kureba uko wazaba perezida kugutumira nzagutumira uzusure ariko ntabwo bizakugira perezida
Haribi nuzagomba gukora ngira ngo jyewe hari nabaye na perezida ku mahirwe ntabwo ari ibindi ubwo ariko nukora neza nka injiniya abaturage bakagira icyo bakubonamo bashobora kuzakugira perezida igihe cyawe ariko ibyo nabyumvise nzashaka uko ngutumira uzunsure cyangwa nzabatumire mwese ariko kubera ko ntabona aho dukwirwa twese ko tungana dutya nzagenda ntumira bake bake kugeza igihe murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika mwari mwatwemereye gufata ibindi bitekerezo bibiri hasigaye umuntu umwe twafatse hariya hirya fata umwe hano fate n'undi hariya murakoze cyane tujye okay umuntu ufite indangururamajwi nadufashe yegereye umuntu amuhereze urase ku ntego ukoresha igihe neza murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika amazina yanjye nitwa Iradukunda Didier ndi umukorerabushake wo mu karere ka Gasabo maze umwaka umwe ndangije kwiga twashoje urugerero nize HEC history economy na geography turabashimira cyane kuba mwaratwubakiye amashuri ya 12 years ngiye niho nashoreje nari mfite icyifuzo cyangwa se ubusabe ngiye ndumva umwuga wanjye w'ubukorerabushake nawukomereza mu ngabo z'u Rwanda ariko narabisabye ubwa mbere biranga ndataha impapuro nziriraho byanze kubera iki sinzi ikintu banyangiye vugisha ukuri nanone wabivugiye nanone wabishyize hanze vugisha ukuri agomba kuba hari impamvu kandi urayizi nta muntu washobora kwanga gusa bo kumubwira baratubwiye ngo ni uburebure kuko hari ahantu twanyuraga bakadupima nabyo ntabwo ari byo turataha bagomba kuba barakubwiye ikindi nta kindi bigahitamo icyo gisobanuro kuba ari cyo utanga excellence nta kindi kintu bigize bambwira naratashye mu buzima bwawe meze neza meze neza nta kibazo kandi mba numva mfite ubushake bwo gukorera igihugu ndi muri department y'umutekano ndashaka kuza nta muntu wo mu ngabo uri hano ko ndeba mureshya se cyangwa unamusumba mumbarize umenye uwo ari we kandi umenye aho byabereye ndashaka kumenya uko byagenze mu by'ukuri mfata details ariko kubashaka kujya kuba bakwinjira mu ngabo igipolisi izindi nzego z'umutekano ibyo ubundi buri wese wujuje ibyangombwa ko hari ibyangombwa bisabwa ntuzibwire gusa ko ari ukugenda ugafungura umuryango ukinjira oya hari ibisabwa uwujuje ibyangombwa kandi biramenyekana bishyirwa hanze hari igihe cyabyo iyo bigeze ntawe uhejwe n'umwe uwo badashyiramo n'utari umunyarwanda gusa naho ubundi biremewe ibyo rero nagira ngo ndetse muzajyemo nabitinyukaga koko mujye muri izo nzego gukorera ubushake ariko noneho ubwo bushake bufite icyo buha wagiye muri ako kazi undi umwe hano umuntu ufite indangururamajwi yadufasha agahereza ahangaha imbere reka twege mureke twumvikane mbere
na mbere nshimiye Imana kandi ndanabashimiye ko mfashije microphone. Nje hano inshuro nyinshi nifuza kubagezaho icyifuzo cyanjye, microphone zikancaho ariko ndishimye cyane kwingezeho. Nitwa Mukandatira Julienne, ndi umukorerabushake wo mu karere ka Rulindo mu murenge wa Kisaro. Youth Volunteers yangiriye akamaro mu gihe cya COVID-19 bantoranyije nk'umukorerabushake witwaye neza wahize abandi, bangira data manager w'ikigo nderabuzima cyacu. Nashyiraga bakingiwe muri system. Umeze utyo bakakunyuzaho microphone. Ntabwo ari byo. Murakoze nyakubahwa president. Uguhaye umwanya winigure noneho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyuma yo kungira data manager, kuri uyu mwanya ndumva noneho inzozi zanjye zibaye impamo. Biracyaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagiyemo mpemberwa AD kandi hari n'abafite A0 ariko kubw'ubwitange ninjye bahisemo. Nanjye mpita mfata umwanzuro w'uko amafaranga ngiye guhembwa ngiye kujya kwiga kaminuza, kuko abahemberwaga revo yo hejuru yanjye bahembaga menshi ngira ishyaka. Nagiye kwiga muri kaminuza ya UTAB Ibyumba, nditanga nkajya niga weekend nkakora n'akazi, ndangiza icyiciro cya mbere cya kaminuza tukiri mu gihe cya COVID, bampa tuhumu ya A1 ndanayihemberwa igihe cy'amezi atatu. Ariko najya kwaka diplome original bakambwira ko heke yahagaritse gutanga izo diplome, COVID ihita irangira. Mu by'ukuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika, iyo diplome iyo ngize amarembo ansaba icyiciro cya mbere cya kaminuza kandi ndayabona menshi mbura diplome, kandi bampaye tuhumu. Wayikoze hehe? Muri UTAB, kaminuza ya Byumba. Ya hehe? Ya Byumba, UTAB. Okay. Diplome narayibuze, nasabaga byibuza ko kubera ko nta kibananira. Minisitiri w'uburezi. Kiriya kibazo ufashe kugikurikirana. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ninyibona mfite intego yo kuziga kugeza ku cyiciro cyo hejuru. Minisitiri wamubonye aho ari, dore musange hari. Namubonye. Murakoze cyane. Birasa nkaho tutashobora gufata hariya mbonye umwe turangiza. Yego, reka dufate umuntu uyu nguyu wicaye hano. Uyu nguyu kuri ruhande. Ngaho nawe gira vuba niba uzi kwihuta. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Nsanzimana Didier, ndi umukoranabushake mu karere ka Musanze, niga muri IPRC Musanze. Twe nk'urubyiruko rw'abakoranabushake twiga by'umwihariko ibijyanye na tekinike, tujya tugira ibintu bita amaproje, imishinga runaka, tugakora umushinga ari nk'imashini runaka ushaka gukora izakemura ikintu bitewe na sosiyete ubarizwamo. Ariko turacyafite ikibazo cy'uko usanga hari nk'umushinga ufite, ugasanga hari kuzamo icyo bita ubwenge karemano, artificial intelligence. Wa mushinga wawe bikazarangira ugupfiriye ubusa nta kintu kumariye. Nk'ubu nanjye hari umushinga nari mfite w'uburyo twabyaza umusaruro ku mipaka yacu mu myambukire, tukajya dukoresha imashini, iyo mashini ikajya ikarikira imisoro, ibintu byose igahita ibikorera rimwe. Ikibazo cya artificial intelligence ni iki? Ni uko bitaragera ku bantu benshi nyirango, ariko imishinga tugira duhura n'icyo kibazo cyo gukoresha artificial intelligence. Ariko cyo ntabwo gikwiye kuba ikibazo, gikwiye kuba opportunity, ahubwo gikwiye gukemuka. Yego. Minisitiri ushinzwe za IPRC ninde? Niba hari. Murakoze.
Murakoze nyakubahwa Perezida.